Nimvuga iCast wumva uburyo bwiza bw'ikoranabuhanga wahuza televiziyo yawe na telefone cyangwa mudasobwa yawe maze ukareba filime, indirimbo, amafoto ndetse ukareba na YouTube bitagusabye internet ihambaye. Noneho kuri babandi mutegura inama iCast ibafashamo mutiriwe mwitwaza umurundo w'amadokima cyangwa za projecteur. Iri koranabuhanga ryose wumva rihambaye kandi rigezweho urarisanga muri televiziyo za King. King TV, imbaraga z'amashusho. Nakazi kawa, ni utabizi, nakazi kawa. Kira Ego mubyeyi ehana ame ambye rwose unageze neza neza uko handanje aho kugeze ngo uzumfote ikosha urandi nyite mubyeyi ndiso wanyu ndi mwene wanyu ndi iki cyawo uko byara koko birakubabaje narinzi ko ari ukukubaha none ngo birakubabaje umva mbabara n'ukuri ku Imana ntago ari cyo naringamije si cyo naringamije mubyeyi umva nta kindi kintu cyo kwiregura ufite uzgushaka kunyita mu byeyi ugasanga abandi bagabanje mu kagoro akababyeyi banziza ko nta mugore mu cyaro kandi nta mugore ngira ibaze rero ngo nyine nzara mutse nyumvisha unyita mu byeyi agahita pandisha inzu ajya ngo nazanye umugore n'abana n'ukuri sidori mwana ba mama mbabarira ntago nongera pe ntago nenzi ku kigararo ku muteye usumba bari ukamba bari rirya none sinazongera n'ukuri ku Imana ahubwo usigeze uza kumfata ka wandangiye nahageze umva rwose nkubwire ihangane sinkije kukureba ushaka kandi ugiye sidori mwana wa mama sidori koko ikigari mwabaye mute urumva uramutse unyoye ahangaha naba mbaye uwandi ubu koko pe ugiye kunsigaha nkaho ngo ni uko nakwise ngo mubyeyi mubyeyi gusa niko sha uranyita mwana wa mama nyoko mu babyeyi ndimo ikindi kandi urakomeza kunyita icyo kizina ngo ni mubyeyi uzi ko nshobora kuguteza inzego zishinzwe umutekano zikagutandikana wowe ukomeza kumbangamira wowe ahako koko asike halo haramubye nyabu nkayibuze umuhanda rundi isidori mwana wa mama koko uramutse unaye ahangaho rero ngo muri kigali waho nsigende ko nta wundi muntu umazi umva rapati n'umubwire naguhamagaye mu gitondo ngo uze tubane nyuma kuguhamagara nyirinze baramamagaye ngo mwishyura nabi ahita nsohora mu nzu ubu nange ngiye gushaka indiga ngenzi zanjye byibuze zajye zincumbikira njye se nako ubu nange wanjyana nkujyana he nyine muri abo bajyama bawe hanyuma ukarara he ni mirambizo ko ariho nange ndi burare none se ntabwo mwakugirana nange ngabona aho ndara nyabo wowe wegerana nande nyine n'abo bajyama bawe kuziye ba ntabwo wakubona aho urara nawe shaka ahantu ho kurara nawe uri umuntu mukuru none se nuko kurumva nza kurara he kandi ariho nari nzina nimba nta muntu uhazi rero tegusubira iwanyu kuko ntacyo nagufashe nanjye sinifashije umva mwana fasha mu isi mu ijuru nziko ca mwana w'iwacu ariko isidori wabaye ute koko ngiye kugukupa rero ndumva utari kunyumva basi mu ncumbikira ubwa rimwe wende ejo nzabyuka naha cyangwa nshaka uburyo nzanabaho hano muri ino kigali yayo umva reka nkubwire ntabwo wazi uterese se muri iyi kigali uyibwira ngo waje ngo ubura ngo aho urara ngo urebye umva nkubwire byibuze hano ushobora kubona aho kurara ni muri polisi niho ushobora kugenda byibuze ukareba ko wabona icumbi wenda wagira amahirwe ukabona kushyize imbere ziriya giriyaje ubwo ni ushobora kubona iki icumbi naho ubundi iyi kigali birakomeye aha njye kuyifungisha umwana ariko isidori we none nudafungura imvura iburare he ahandi hantu nzi ushobora kubona icumbi ni muri ruhurura kandi nabwo haba hafite ba nyiraho ushobora kugenda udafite ya buji bakakumena itara ibikubaho rero binaguhangari ubuse koko mbaye iwande we asike none ndumva kitanavuga abanyacyaro n'amakode yabo sidori mwamba yakomezaga ibishake aho kigali yaramuhinduye sidori ubuse koko noneho mbaye iwande muri iyi kigali mwana wanjye uwo muryango wa kabengera ntambwe yagize ituvukamo bakiye kubizi uzakora uko ushoboye turumvikana neza ubeho niba na ngombwa uzaniyenze kugira ngo ubeho neza ndabizirikana papa yego mubyeyi ngiye gukurikiza inama wahamaye ariko mbona aho ndara
igikobwa kizana byarure na mabukwe ni we kibasumba situnze kuva yabaho abandi bose ni ibijonjorwa yo disi umusore mwiza bituza byiza n'amasoso nka ya musinga ni we umusore nasengeraga kuzabana nawe disi igitego mubari wari boje umutima wanjye nyiramuseka amasara agaseseka nyiramutera neza nk'igisabo kijisha ibwami niyo mpamvu nanjye nzagutuza mu gituza nk'icya Goliyati goza mu bahungu cyuma cy'umusore cy'imiterere myiza disi ufite ibitama nk'ibyariboye ndagukunda ukaba umwe ndagusezeranya ko nazakureka tuzatandukanwa n'urupfu gusa ubwo murahaze sha ubona umwijagonyi uri bagezemo inkoko mu wa mwari naho ngiye nabwiriwe nanaburaye nabuze naho ndara ubwo mwebwe nimwancumbikira ako we wagumyeho wetswe nk'ubwo uje uvuye urabonye umwanya wo kwanyereka se ko wari warerembuye wivugishwa ngo wagoze mu bahungu cyuma cy'umusore bituza bya Goliyati ubonye niyo wongera ngo sheri ijigo ryasu sherekana abasizi ngo barabavuga ibyo batazi hari musanzwe muziranye se tuzanye nureba ukuntu gisa njye menya ibintu bisa kure disireba ukuntu uri cyiza ndanakwikundira rata ubusa nubwo ari cyari kizungerezera nishimure none ariko iki sigatumera kuzana nimba mbabonye ubu kuko ngende bamfunge kugira ngo mbone aho ndara sukubera isidori nyaguhingisha meje ko kora none nubundi kuyankatira acyere kampe kugenda bamfunge ndeko Afande muraho. Ite byawe sha. Ni sawa afande. Tugufasha iki rero? Afande nyine nta kuntu umwami icumbi mu gitondo. Umukandi kurangataha. We, ntabwo tujya dufunga abantu batakoze icya. Nyine ni mumfunge mu buryo bwo kumfasha. Kandi ababwiza ukuri ko ni mumfasha mukamfunga nyine. Mu gitondo nizinduye nini? Ndahita mbyuka ngende nibibona ngombwa. Ndabanza mbyuka rwose mbatekera gacyayi ku buryo muzana kujya mu kazi mumeze neza nyine nk'igikorwa cyo kubashimira yuko mwamfunze nyine ariko munandenganyije ariko bitari ukumfunga ahubwo ari ukugira ngo nyine mumereze icumbi cyangwa mwabona nanashoboye mugahita mumpakaza ariko ndabizi muri n'abana biza mwebwe mwanakama mubonye mbishoboye si ibyo ko atari ibyo ngibyo nyine tu ushobora no gusanga nanatetse n'icyayi nimunamewe ariko ntacyo nyine tu ngiye mu gitondo ndizindura mpite ngenda we utekera polisi nkanje sha vagenda afande mwamfunze koko kuko mwumva mbishaka ngiye mwambare mukamfunga koko basi nimba mwumva kumfunga umunsi umwe bidahagije basi ni mumfunga icyumweru we nakubwiye ngo va ahangaha nta muntu tujya dufunga atakoze ikosa si ubundi kucyo ushishikajwe no gufunga cyane nakubwiye ngo rwose ni ukugira ngo mu micumbi nta kindi rwose afande we waguha icumbi ry'iteka ryose si ahubwo afande rwose si ibyo ngibyo nshaka si ibyo pe si ibyo si ibyo va agenda rero tuzagufunga ariko wakoze ikosa barandenganya n'iki ako ako buriya wakubita umupolisi buriya ntibamfungara iyo bamfunga ako se bahita bandasa oya bamfunga bandasa se bamfunga bandasa ni uyu nguyu cyangwa se ni akangaka wenda imana nibeshya ni akangaka oya ntabwo bandasa buriya bamfunga uyu nguyu cyangwa se
Bamfunga, ok, bamfunga, bamfunga. Ok. Dame, tiens, comment on s'ouche, je me tecque, là, faut aller au monde, ikana n'uyu muntu nareka rimwe itegereza mbona tuzuye umuntu utiye gurwa n'abashinzwe umutekano kandi ufite imbunda ikabyibura mukubita inkinkebyiri ubwo mura bamutaniye he byibuze nazongera kumenyera siko nabyumva neza ari kuburanda bizi bari gukora inamwe yo kubuza kumfunga none baramfunze siko mbonye aho ndara nuba kumenyere byagutwara iki ibazeho umurashye ko mukubita kandi mu service bya kumvikana he kandi nta ntwara afite reka numushaza igendere nakonde sha reka mureka ataza no kongwa wesha igendere oya baye nibubwiye ko mutamfunga oya oya mubisubiza mu kwe mu mfunge none nyendi ya wora none nge afande ko mutansa ibyangombwa se banyihoreye se buri abamenye ko nabifite hanyuma ibyangombwa byawe biri hereza nabyo mfite rero ngo nimutere umfunga mfite ikosa rero niba nabyo ufite rero igendere uyu munsi ntabwo turi gufata abantu oya we nimumbire ko mutamfunga oya we nakoze menshi none ndiyabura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 ndiy